abadukurikirana kuri YouTube channel yacu ariyo IBM TV. Nizere yuko mwese mumereye neza, nizere yuko mukomeje kugubwa neza. Rero tubasaba gukomeza gukora subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona ibyo tuba twabashyiriyeho muri mubambere. Tubageza rero amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare abavugwa hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Kuri ubu rero inkuru tugufitiye ni y'umuhanzikazi Allioni. Buzindo Allioni rero umwe mu bakobwa b'ikimero cyiza cyangwa se umwe mu bakobwa bibitseho ubwiza burangaza ubusore benshi ari mu mujyi wa Kigali. Ni umwe mu bakobwa wamenyekanye kubera ibihangano bye bitandukanye. Allioni muramuzi, afite indirimbo yitwa Pole Pole yakoranye na Danny Nanone, afite indirimbo yitwa Umusumari yakoranye na Washington, afite indirimbo yitwa Ni Uwanje. Izo zose ni zimwe mu ndirimbo za Allioni zagiye zumvikana hano mu Rwanda. Afite niyo yita Uramfite yakoranye na Riderman. Allioni rero murabyumva yuko numwe mu bakobwa bari bazamutse neza mu muziki hano mu Rwanda, ariko nyuma yaho yaje kubura asa nkaho acitse intege. Allioni aheruka kuvugwa cyane ubwo yari mu irushanwa rya Primus Guma Guma, ni nabwo yagarutsweho cyane n'ibitangazamakuru byinshi kuko numwe mu bakobwa bari muri iryo rushanwa, kandi ukabona yuko ari gukoresha izina rye neza kuko nta rubyiniro yajyagaho uyu mukobwa ngabure kwandikwaho cyangwa se kugarukwaho mu bitangazamakuru bitandukanye bitewe n'imyambarire ye yabaga yajyanye ku rubyiniro. Allioni rero mu minsi yashize icyo dushaka kubabwira nuko hari havuzwe ubukwe bwe n'umusore ngo uba i Dubai, ariko kuri ubu amakuru dufite cyangwa se nkuko Allioni nawe abyemeza aravuga yuko nta bukwe ateganya ndetse nta n'umukunzi afite i Dubai. Umuhanzi kazi Allioni Buzindu udaheruka gukora ibihangano bishya yavuze ibyo yari ahugiyemo anagaruka ku mukunzi we bihwihisa ko afite i Dubai. Umuhanzi kazi aheruka kumvikana cyane mu itangazamakuru umwaka ushize ubwo yitabiraga irushanwa rya Primus Guma Guma ryabaga ku nshuro ya gatandatu. Iri ni irushanwa ryegukanywe n'itsinda rya Urban Boyz. Icyo gihe uyu muhanzi wari mu bashituraga imbaga kubera imyambarire ye utibagiwe n'ubwiza Imana yamwihereye. Icyo gihe yaje ku mwanya wa gatandatu, niba mubyibuka mwese murabyibuka kuko niwe wafashe umwanya wa gatandatu muri iri rushanwa ryari ririmo abahanzi icumi bose bahataniraga kuba bakwegukana miliyoni makumyabiri n'enye. Rero zatwaye n'itsinda rya Urban Boyz, n'ubwo Urban Boyz nayo birangiye isenyutse. Ubwo rero muri 2017 uyu mwaka uyu mukobwa Allioni yabaye nk'ucecetse, umuziki we ntiwumvikana cyane ndetse nta n'ibihangano bishya yasohoye kuko indirimbo yari afite ni indirimbo imwe yise Amahirwe. Ni indirimbo ubona yuko nayo yari nziza ariko ntiyigeze anayikorera n'amashusho umwaka urashize. Tugiye rero kuva icyo gihe Allioni asa n'uwabuze. Hari amakuru yagiye ahwihwiswa cyangwa se yagiye acicikana mu bitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda bavuga yuko Allioni yaba agiye gushaka umugabo cyangwa se agiye gukora ubukwe n'umugabo uba i Dubai. Byaravuzwe, Allioni ntihagira icyo abivugaho, ntihagira byinshi abitangazaho, ndetse n'itangazamakuru ryaramuvuze abagiye bamushaka, natwe twaramushatse turamubura kuko ahantu yari ari nta nimero yari afite umuntu yabasha kumubona. Kuri ubu ngubu rero Allioni mu butumwa yahaye kimwe mu bitangazamakuru bya hano mu Rwanda yavuze yuko nta mukunzi afite i Dubai ndetse nta n'ubukwe ateganya vuba ahangaha. Avuga yuko icyo arimo icyo yari yagiye mu Dubai yari yagiye gusura bamwe mu bagize umuryango we baba i Dubai, aricyo cyari cyamujyanyeyo ngo nta mukunzi afiteyo ndetse nta n'ubukwe ateganya. Gusa yavuze yuko
wenda mu minsi iri imbere nta wamenya aribwo azabasha gutangaza ibijyanye n'ubuzima bwe bwite. Ku muziki wi rero yavuze yuko umuziki we hari ibyo yarahugiyemo, ariko kuri ubu ngubu agiye guhuguka. Avuga yuko mu mpera z'uyu mwaka 2017 nubwo nta wahamya yuko wenda ibyo bintu bizabaho, kuko uyu mwaka usigaje amezi abiri, we rero arahamya yuko mu mpera z'uyu mwaka hari ibikorwa ateganya gukora nko gushyira hanze amashusho ya zimwe mu ndirimbo yagiye akora, ndetse hari n'indirimbo yakoreye i Dubai. Reka dutegereze rero ntawamenya ubwo wasanga Allioni agiye kuduha umuziki mushya cyangwa se hari n'ibintu bishya yarabikiye abakunzi be. Allioni rero ni umwe mu bakobwa bari batangiye kwigaragaza cyane, ariko nanone arongera arabura. Reka dutegereze turebe niba hari ikintu gishya afite, niba hari ikintu gishya agiye kutuzanira, kuko numwe mu bakobwa bari bafite indirimbo zari ziryoshye cyangwa se zari zikunzwe n'abatari bakeya. Ariko aravuga ati munyitege mu kwezi kumwe gusigaye hari ibintu ngiye kubereka, no mu mwaka 2018 hari ibintu nzabereka, hari imishinga mishya mfite, hari gusohora album yanjye nkayigaragariza abanyarwanda. Nabyo rero reka tubitegereze, ariko icya mbere cyo yashaka kugaragaza nuko yashaka kumenyekanisha cyangwa se kuvuga yuko nta mukunzi afite Dubai, ndetse nta nubwo ateganya vuba ngaha. Ibyagiye byandikwa mu bitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda ntago byari byo ababyiye babivuga, ni rumors bari bagendeho bitewe n'amafoto bajyaga babona ari Dubai ari kumwe n'abasore batandukanye, bakavuga ati nta kabuza niki cyamujyanye Dubai. Ariko ariyo niyo yaravuga ati i Dubai ntago najyanywe n'umugabo, ntago nagiye ngiye gushaka umukunzi, ntago nagiye yo ngiye gukora ubukwe, ahubwo nagiye yo ngiye gusura bamwe mu bagize umuryango wanjye, ndetse na n'ubu ngubu niyakiri. Ariko avuga yuko ateganya kugaruka mu Rwanda vuba ngaha kugira ngo atangire akora ibihangano bishya, yongera akora indirimbo nziza nk'izo tuzi yagiye akora, kuko n'umwe mu bahanzi bagiye banakora ibikorwa bitandukanye. Yagiye ajya muri Uganda aho yakoranye indirimbo na Washington, indirimbo bise Umusumari, nimwe mu ndirimbo zanakunzwe cyane, nimwe mu ndirimbo zanarebwe cyane ku rubuga rwa YouTube. Hari n'izindi ndirimbo uyu Washington yagiye amukorera nazo zagiye zimenyekana, ndetse na hano mu Rwanda hari izo yagiye ahakorera, izo yagiye akorerwa na Pastor P, zose murazizi mwagiye muzumva cyane cyane abakunzi be amukurikiranira hafi. Allioni rero ni umwe mu bakobwa bari batangiye kwigaragaza cyane, ariko arongera arabura. Reka twongere tumutegereze wenda azagaruka agire ibihangano bishya aduha, cyangwa se agire ibintu byiza yongera kuduha nk'ibyo yaduhaga. Reka tumwifurize ishya n'ihirwe, kuko nawe ni umwe mu bakobwa b'abanyarwandakazi dushaka yuko bava ku rwego rumwe ndetse akagira urundi rwego ageraho. Nizere ko mukomeje kubana natwe, nizere ko mukomeje kugubwa neza, mukomeze mudukurikire kuri YouTube channel yacu ni IBM TV. Tubasaba gukomeza gukora subscribe ndetse no gukomeza gukurikirana ibyo tuba twagiye tubashyiraho, kuko tubashyiraho amavideo menshi atandukanye, amavideo abasha kugufasha gukomeza kwidagadura, kuko tukugezaho amakuru y'ibyamamare, amakuru y'imyidagaduro abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nizere yuko rero dukomeje kubana namwe.